jewe rero ntabwo ntabwo ndi gufata umwanya muremure cyane nda ni ikintu gito gusa kuko ntabwo turi mu marushanwa twereka abantu uko tubishoboye dufite umwanya twobwiriza tutanawufite naho twowiha tukaja hanze umuntu agakurikira umuntu wese abonye akamubwira ahagenda kugeza ashyitse iwawe umwanya wo kubwiriza turawufite rero mu by'ukuri ntabwo njyewe ibi ngibi ni imana yabimpaye si amasomo si ubwenge si uburebure si akarere si ubutunzi twari dufite ntayo twari dukamisha natwe ku bandi ni ibintu biri aho gusa by'imana izibipanga gusa izibitegura mu gihe bigusingiriza rero imana yabimpaye ndayishimiye rero nta mwanya uyu mwanya bawumpaye ariko ndashaka gukora icyo imana yambwiye panasifiwe reka dusome ijambo ry'imana mu mwanya muto mwarimu adusomere nishimiye kubona umubyeyi wacu revera pasiteri akabona seretanda w'iwacu uriya hirya mu gashasha imana imuhe umugisha nahaguruka pepe y'amateraniro imana imuhe umugisha cyane reka adusomere mu gitabo cya yesaya igitabo ni icya yesaya ibice birindwi umurongo wa mirongo itatu na gatandatu ibice birindwi umurongo wa mirongo itatu na gatandatu mirongo itatu na gatandatu ruka nafashe nuko bamuvuyemo nafashe ikirere rwose aha ni ruka karindwi mirongo itatu na gatandatu umurongo haleluya umwe mu bafarisayo aramurarika ngo asangire nawe kabisa yinjira mu nzu ye aricara ngo arye umugore wo muri uwo mudugudu wari umunyabyaha amenya yuko arira mu nzu y'uwo mufarisayo ni umukondo w'amavuta meza ameze nk'amadahano ahagarara inyuma ye hafi y'ibirenge bye arira atangira kumutonyangiriza amarira ku birenge abihanaguza umusatsi we asoma ibirenge bye abisiga ayo mavuta umufarisayo wamuraritse abibonye aribwira ati uyu muntu iyo aba umuhanuzi yajyaga kumenya uyu mugore umukozeho uwo ari we kandi uko ameze ni ukuri ko ari umunyabyaha yesu aramusubiza ati simone mfite icyo nkubwira ati mwigisha mbwira ati hariho umuntu wagurizaga wari ufite abantu babiri bamubereyemo imyenda umwe arimo umwenda w'idenariyo magana atanu undi arimo mirongo itanu ariko kuko bari babuze ubwishyu azibaharira bombi mbese muri abo bombi uwarushije undi kumukunda ninde simone aramusubiza ati ngira ngo n'uwo yahariye inyinshi nawe aramubwira ati uvuze neza akebuka uwo mugore abwira simone ati urareba uyu mugore ninjiye mu nzu yawe ntiwampa amazi yo koza ibirenge ariko uyu we atonyangirije amarira ku birenge abihanaguza umusatsi we ntiwasomye ariko aho ninjiriye uyu ntiyahomye kunsoma ibirenge ntiwasize amavuta mu mutwe ariko uyu we ansize amavuta meza ku birenge nicyo gitumye nkubwira yuko aba ariwe byahabye byinshi ko yagize urukundo rwinshi ariko ubabarirwa bike akunda buke abwira umugore ati ubabariwe ibyaha byawe nuko abasangiraga nawe batangira kubazanya bati uyu ni nde ubabarira n'ibyaha abwira umugore ati kwizera kwawe kuragukijije genda amahoro amen haleluya twumvise amagambo y'imana meza kandi menshi ejo bundi twari turi hano saa cyenda twumva amagambo y'imana meza kandi menshi ejo twari turi hano saa cyenda twumva amagambo y'imana meza kandi menshi tuva hano saa tatu uyu munsi twumvise amagambo y'imana meza kandi menshi ndabasaba ikintu dushyire ijambo ry'imana mu bikorwa mbasaba ikintu gusa kimwe dushyire ijambo ry'imana mu bikorwa hanyuma turange duhe abasenzi gusenga pasiteri adufashe dusenga imana muhe umwanya mureke dushyire ijambo ry'imana mu bikorwa gusa
narifite narimo numva ibintu iyo imana yampaye ibintu nzangira ubwoba nzangira ubwoba mu mutima wanjye kumva ikintu cy'ubwoba ndumeze ariko ndagusaba kino kintu imana twumvise imana twabwiye imana dukore imana tuvugire imana ituzindure imana itwicaza amasaha n'amasaha n'amasaha abandi bari mu kazi ubunyine bari mu kazi ko baracuruza abandi none iyo ntidupfe kwicara gusa mureke dushyire ibintu mu bikorwa banasifiwe imbaraga z'umukristo ni zimwe si ukugura inzu si ukugura imodoka si ukujya hanze si no gukomera kuba umutegetsi runaka imbaraga z'umukristo ni ukwanamuza ni ukuvuga ibimurimo ni ukwatura icyaha nizo mbaraga z'umukristo nta handi umukristo agirira imbaraga nta handi umukristo agira imbaraga iyo yatuye ibyaha iyo yatsimbaba iyo abwiye imana ngo mana nciye bugufi imbere yawe ntacyo ndicyo ejo pasiteri Sunzu yatubwiye ibintu byiza cyane ku mugoroba yaratubwiye ngo icyaha cya Aburahamu cyambitswe muri bibiliya ko yasanganye sebukwe arabimenya ba nyirarume barabimenya abakazana barabimenya n'abakwe barabimenya n'abishwe barabimenye ko Aburahamu yasambanye ariko izo ni zo mbaraga za Aburahamu bona sifiwe imbaraga z'abakristo ni ukuvuga ikintu kiri ku mutima tukacatura tukakivuga mu izina tukazuvuga icyaha nk'uko wavuga itsinda ntabwo ari suhu uzi ukivuga mu izina ryacu rikuru ukivuge ngo iki niko bavuze bibiri zivuga ngo kwihana si ubuhanga cyangwa se guca mu bwenge uretse ko wari ukwanamuza ko umuntu ari umunyabyaha ukabura ababaye nicyo tugiye gukora muri uyu mugoroba cyonyine gusa nta kindi ni simbwiriza tugiye guca ku ndarasa kandi gucisha abantu ku ndarasa bangana gutya ntabwo byoroshye ni ibintu birebire nabonye ejo bundi tubwira abakristo bakeya ejo bundi imana yaravuze ngo bace ku ndarasa niho namenye ko ari benshi amaze bagatinda kwicara hariya ngo umutaza gusanga ntarusha nawe timuzane kutuza umuntu akavuga akigonotora aza abanza akakubwira ukuntu bamukomerekeje iyo umuntu aza kwihana neza bene data biri iwacu misozi ntaza akubwira ngo narayisambanye narije aza abanza akavuga ukuntu abantu bamugabaje nk'ibyo bintu biza bitindira sasa uku wawumbona akaza kwiserukaho ni ukuri umuntu twambara imiwani ugategereza umuntu ngo yorangizayo ariko uyu mwanya mwese uko mungana muraca ku ndarasa kandi mu mwanya mutoya haleluya mu minota itarenze iyi muramuciye ku ndarasa mu izina rya Yesu kandi gahunda yacu ikomeze Yesu ngo agenda avuga ubutumwa mahume n'abayuda baramuhagaritse ati hagarara mahume n'abayuda bamubwira ati hagarara hagarara hano twafashe umugore turamufashe hano uyu mugore yakoze icyaha gikomeye cyane kizira mu bayuda ibibiri bikomeye gutuka Mose no gutuka Imana ikindi cyari gikomeye ni ugusamba umuntu wasambanye bakajya bamufata bakamujyana hepfo ya karitsiye hepfo y'umudugudu abantu bose bagatora amabuye bafite umwanya umuntu wese agatorewe bagakorera imana ni kimwe n'igitaramo ni amateraniro kuko byari byemewe mu mategeko y'abayuda ngo bagire uti Yesu w'i Nazareti w'umuyuda indani mwayuda hagarara nawe uretse ko wewe uri umwigisha uzavuga ngo wavuye ku mana ngaho bica amategeko y'abayuda turebe uyu muntu yasamba neza twamufasha ngaho igihe icyo ubivugaho hanyuma dukora akazi k'amategeko y'abayuda Yesu arabitegereza abona si ishaka ry'imana bafite si ukubera gukunda imana oya
nukugira gusa ngo bamuteke kubereke mutamutentaraza timuhora mubatera ni mutima gawa Yesu kubereke mutamwisha muramuzaniye shinzwe kwisha ko shinzwe gukiza Yesu shinzwe gukiza taza yisha haleluya reka kubwira mwemeda uyu mugoroba wano nimba hari bakubwiye ngo ugiye gupfa Yesu karavuga ngo ugiye kubaho mwizina rye Bwana sifiwe Yesu yaje gukiza Bwana sifiwe Yesu yaje gukiza ntabwo yaje kwica ntabwo ahubwo ngo yaje kwica imirimo ya Satani no kuyirinda gushireho ibikorwa bishya kubifata no kubishanyagura no kubica munsi y'imizi bigashira arababwira toke Yesu wenyine ubwe kubera ko Yesu niwe shefu w'ubuhanuzi wibuke wa munsi ku musozi ubashana n'abigishwa biwe ngo ahura na Eliya na Mose ngo Mose acira mu kuboko ngo aramusingirize umutambyi akira ubutambyi bwawe Eliya nawe ngo arafata aracira aramusingiriza ubuhanuzi bwawe ngo yamayerekwa muri we abona ko batari mu mutere arababwira ngo okay umuntu udaheruka gukora icyaha ngaho umuntu utarakora icyaha nari natera habe no kurayunama ngo amabuye yo mugwaho Yesu se ni ndo mutere yamayunama munsi y'urya mugore ihari kureka amasara bwa yote mbakamugwaho ariko ngo yamayunama ngo yandika hasi mukanya gato yangagire ucya ngo yunama abazaba mugore harya abantu bose abantu bose ngo bari baraho ngaho umuntu wese akamenya ko ejo nanone afite randevu utarasambanye ejo hashize uyu munsi yari afite programu muri ba bantu bose bari bamutegeje bo uko bakabaye bose uko bangana Bwana sifiwe Pawulo yaravuze ngo bose bakoze icyaha ngo ntibabashe gushikira ubwiza bw'Imana bose batabura n'umwe bose batabura n'umwe ngo bakoze icyaha bose aravuga ati okay nta kibazo utarakora icyaha nagume naguma mutere warangize ngo yuno mukasanga bose bagiye arambwira ngo madaha barya abantu bagiye he umwe aciye ahunda agace umwe nawe baragiye okay sawa genda ndakubabariye tugasubira tugasubira gusanga Imana ishimwe tugasubira gusanga uyu munsi urabwira mwene zo mwicara mubwire ngo mbabarire sinzosubira kandi uvuga ibintu bibiri cyangwa bitatu wakoze biri mu mutima wawe uwo mwicaranye gusa mubwira ngo nakoze iki n'iki n'iki mbabarira n'abahita kubwira ngo nakoze iki n'iki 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 mbabarira n'amagambo abiri gusa uwo mwicaranye haleluya Bwana sifiwe ukunda rangisha yeme dutere haleluya tuyimana ubwiza yeme haleluya twongere tugiriye data gutya utarakora icyaha ntiyireke haleluya Korita habireke. Hey! Hallelujah! Hallelujah! Ayiwe! Umugabo w'umufarisayo witwa Ndi. Bari benshi ko. Bari benshi. Ngo araza ngo yegera Yesu w'i Nazareti. Aramubwira ati ngwino tuje gufungura iwanjye ngo barajane wapana Zakayo uyu mugabo twasomye hano Simoni w'umukonikoni ngo araza ngo asengera Yesu tugendeje kugufungurira mu rugo tuganire washike baricaye bagitegereje ko ibiryo bishya uhaje umugore umukobwa w'umumaraya wo muri uwo mudugudu ngo arinjire mu nzu ngo arinjire mu nzu ngo yinjira n'icupa ry'amavuta icupa ry'amavuta rimwe rinini ngo amavuta meza ngo yari ahenze ngo yaguraga idenariyo magana ane magana atatu kiyango kishyashya bibiliya y'igifurere zivuga ngo zari iri faranga ngo zo guhemba umukozi nk'umwaka goshe idenariyo magana atatu umukozi wa leta kiyango kishyashya isezerano rishya ngo zari iri faranga ngo zo guhemba umukozi nk'umwaka goshe ararifasha rya cupa ngo arimena ngo ayo mavuta yamena kuri Yesu ngo ararira ngo amarira amanuka ku birenge bye ngo agafata imisatsi ye bakayihanaguza ku birenge bya Yesu w'i Nazareti amaze wa mugabo w'umufarisayo ngo ariburanya mu mutima ngo aravuga ngo ariko Yesu yaje kuba ari umuhanuzi uva ku Mana yaje kuba Yesu yerekwa koko abona koko ntababonye uyu mugore w'indaya
ibintu ari kumukoraho taba bibona taba bonya ko uyu mugore ari gito kuberika tabibona ngo mucane kuberika tabibona ngo mwirukane kuberika tabibona ngo mubwira ngo vire kusoka muri ifurumu pagani Yesu yaje gushaka abapagani ntabwo yaje kwirukana abapagani Yesu yaje yasize 99 aje gushaka intamenwe yazimye Yesu aragukunda cyane ija nubwo byagenze kuriya aragukunda cyane witunganye uyu mugore wa witunganye nubona ko byabaye binini nta binini kuri Yesu nta ibihe ni ibihe Yesu yonani bwo ke muri wawe ibi ni ibihe byabingana gute biremere gute kutaje ko tutabirangije igihe waje ni bito Yesu arabishoboye utuntu turi mu mutima wawe tumeze nk'umuyaga Yesu ari kambye sa kubibabarira ntiyikambyaga nta nami ba mu ijuru uretse gusa mu ijuru kwa bigisirimba niwitunganya neza nico kintu kiza gihagurutse ubwira iyo turirimbye mu ijuru ntibaza bahaguruka habe niyo dusenze ntibaza bahaguruka ni uburenga ni inyungu za kimwe gusa kiza gituma ngo abamarayika ari bizima n'abasaza 24 n'abandi n'amakerubi n'amaserafu ngo bahaguruka bakavuga ngo bizina n'imana kizaguruka mu ntebe yayo ngo niyo umukiranutsi umuntu umwe gusa ngo imwe gusa afashe inzira y'abakiranutsi umwe w'imana izamye badukikava ngo uwo ni nde ni nde uwo ni ndushe oh haleluya uwo ni ndushe uwo ni ndushe uwo ni ndushe uwo ni ndushe beli la compre mille gris osa li mille gris uwo ni ndushe uwo ni ndushe ni nduwo ngo ni ndushe abandi barabi abandi barabivuye ninduka ninduka izeru arupfu gutenga ni baba mareka bagahaguruka Yesu ngo azama baduka iwega ngo azama bapaka yayumishuru kuko niwe nyiri misyo ni ananiza ni imana kaswe Yesu ngo azama abwira imana ngo wewe ngo sinza kugira ngo bose bazukizwe ukiteka akamaga tangira kumweka babasamba mutoba n'uriyo bosamba ngo arabireka nyabo na wewe tubona uko yakijijwe azama mu gusaka zimye umuryo Yesu bikizime moto mu ijuru Yesu w'i Nazareti ni wowe nyine ugira ikizinzo cyo kuma gukubita umushinya w'Imana kandi azamara ikoza mu maso ayiwe tugirire data uca yewe haleluya aramubwira ngo kurababara ngo uyu mugore aramubwira ati reka ngo ucire umugani hanyuma dukomeze n'amafunguro dukomeze bazane ibyo turya ijambo rya mbere hari umugabo wari ufite abantu bari mu mwenda wiwe umwe yari afite 100 denariyo undi yari afite 50 bose babura yo kwishura Yesu nyiri faranga arababarira ninde yababariye menshi abafarisayo amazamura ukuboko we kitose turenda tubivuga ngo so yababariye menshi Yesu yaravuga igipfo gisa n'abantu Yesu akaza ngo mbureba nk'igihe yo mubwiye ngo uri igipfo gisa niwe ufite inzara nyinshi kuri uri igipfo gisa n'abantu Iwacu bazavuga ngo ndege kimararungu. Ndege kimararungu. Iyo umuntu yananiranye, bazama bavuga ngo ndege kimararungu. Umuntu zahandi mwenyine. Haleluya! Haleluya! Wewe! Wewe! Kurana uyu uretse gusambana, hari ibindi azakora nkawe. Wewe uza wihakana umwana w'ima. Wavuye mu ijuru. Nicyo cyaje gikome kuri TV. Pastor Ndamaye iba kuwerekera kuri president umwaka imbabazi umubwire ibyaha ufite kandi akongeza kubwira imbabazi z'Imana Pastor erekera kuri reveri umwaka imbabazi kandi agusabye revera kwaka imbabazi kandi abengeza mu minota 5 ndarangije Pastor erekera kuri muzehe umwaka imbabazi kandi nawe uwaka imbabazi uvuga ibintu uzunanirwa nawe Pastor umwaka imbabazi na mwene data nawe mama aka imbabazi na mwene data mwarangije reka senti umwaka imbabazi erekera kuri mwene data kandi uvuga icyaha utaravuga kuvuvuta mu nda nyoko icyaha utaravuga revera egera mukeshu ni mwerekera hari utuntu uyu ni mama mukeshu hari umuhungu wambwiye ngo mwagaza musenga ariko warasenze mama uri igitangaza ni mwerekera no mama uwo mukeshu nuzu ucumbira buri munsi waka imbabazi ngahe reka imbabazi n'uyu nguyu kandi wamuvuga icyaha neza mu izina umuntu wese yamuvuga icyaha
kwama waki imani babasi pima mana wali duboko bwawe satoni wali duboko bwawe mtu wese yaki babasi lefera narangiza ze mwaki babasi narangiza gwino ngusabe babasi Je vais attendre que vous ne vous fassiez pas de mal à vous.